Icare hasi. Ndavuze ngo icare hasi. Icare hasi. Mubone hano nawe. Wigenje kenshi ubu nagucurika ndakubyagiza ndagusanda. N'abayobozi kuri mutekano ndebera ku izina ry'Imana. Umuntu w'umugabo kwifata. Dore rwadupfuye. Ntayametse. Nje nipimiye igikoma. Sibyo nizanye. Cyo wantijije se. Niba se nayigutije ntabwo yishe. Anda. Ariko umumarike mbabazi. Mubisurushe sha munywa. Ubona hasi. Ubona hasi. Ndakubyagiza. We. Hanyuma abayobozi. Kagabo ya. Kagabo ya. Reka tubyikore. Ubu banyinje bugurube. Ntabwo umuntu. Uyu muhiri ni wiki. Oya, twahageze wigira ikibazo. Uwo muyobozi we ngize amahirwe uraza. Ndabizi Ariko ndagashahurwa. Niko wagicucu. Mama mapfuruka. Kikigo karareme ngo kungo ikarindagira. Amazi n'umutako wazanye kwiyimbawe. Reba siko gatabirinduye. Nusuturamye mu biki. Mwajya muri imirimo mushoboye. Rindagira. Kicucu isafura ahubwo gajya no gukamamo. Yemwe cyakoze abazana abagore nimubazane. Je nari kwishishano nazanye igicucu kirima umuntu utagira ubwenge nakumenya ngo mazi gabize nuraza gushigisha katurefushi ujya kugira kwingana ujye gukoroga ubwo busabusa kubera iki wabuze ifu misukore yihari gogo iki yihari nusigaye ko yihari udusanze koko ari yihari yonyine ye nuzaba ari nuswe twaguze. Uretse ndavuze ko uza hano nakuzwa rindagira rukugira ubusabusa reba amazi retse ese zana ntege mazi dore tukarindagira subizayo ni umunyunzanye ndorera kandi ubwo ukabirika nka muri gushira umunyu si wagushaga mu bikombera nisuko yavuye kugura kushyira mu gikombe ugenda urabuzana cyoza amazi zanira amazi hano ukavuga neza ngo aranda rindagira koko n'umugabo hari ibindi biryo nakubajije nimba ari igikoma menya ngo nimba uzi ko ntaranywa amajage atatu ndebera ku izina ry'Imana yakurika nkubaze wa mugore uyu munsi wabaye nusi sunumye amazi zana ikidomoro zana ijerekani yaje amusi ngazana zana sezana ngufashe fatwa ari sindagira ariko iki koko narashatse cyane narashatswe ndavuze ngandebera utagamena se hari akandi gasuzuguro si wanyereka karenzaka ariko reka nkubwire ibi byose ubundi ni iwanyu bakoshaga sindasi nkoze iki unumye amazi nasi kugamenye unaringa gutumya ngo amazi kandi rero yamenyeho nduga kume cyazana masagande ndagira menuka ugamenyeho zana cyangwa kandi utarakazana nabyo mbimenye yego sha ye mifuniko utazitase zite uri hehe ndebera nta kibazo ariko reka nkubaze koko uzansuzugura kugeza aho nyine wazanyishe ngapfa ntuzi nkoze iki ntuzi uzanye ikidomoro cyose ubu ikidomoro kiraja mu isafuriya wakubwa ngo iki kidomoro gikorogeshe iyi fi ingana gutya ugikoroge ugiye gukora umusururu cyane ndavuze ngo ushira amazi mu jage unzaniye ntuzi iki kidomoro gikura aha ngaha cyanza n'ijage ntusubire hano zanwa amagara rindagira girwa vuba vuba utabyagira ngo mana we mana bahungu abazansanga bazambwira sha. Siko ifi ifite agahuyo. Ye? Niko ugapfa. Kandi nyikuye kuri botike. Ngandebera ubu busabusuzanye. Mana koko. Ako se wewe ndazana ibido. Reka da. Zana amazi menshi nkora iki se ubu? Menshi wanazana makeya wenda cyangwa ngahe? Wazana amazi kageze aha ngaha. Zana mu gakombe. Ha, fata. Mufashishe. Wazasubiye iwanyu. Bwera bwe rindagira. Uzi ngo habuze abandi bagosha. Ni hano nisohoka winjira. Ibyo wicara ubizi. Kanenge kwizanira nyirantsibira shahu. Ntukuntu wanyubitseho urusyo waje witoteretse amamesa navuga nti mbonye ni Kimi naje mbonye umuzungu. Ayiwe. Nkabikeka. Wansubiza mu busore. Umva nkubwize ukuri. Kandi ejo bundi barambwiye ngo barabonanye. Inde? Ntabwo bambwiye. Abonwe n'iminsi. Teruye imbabura uyinyegereza aha ngaha. Nawe terura uhagaze. Utunamye udahese ako kagongo. Si wowe wakubwira ngo uterure wayiterura uhagaze. Nzana agatebe mushaka. Ufashe nde? Ufashe nde? Ye? Aje gufasha two kuzura nyoko. Kera ubundi abandi bagore bubahaga abagabo. None ukavuga uti umugabo wanje. Uko biri kose ntugaryamye arazinduka agira ate? Agira akana Samira. Agira akana Tamira. Nose uyu mwago ufite ubundi umuntu yabumenya yagufasha. Rindaki. Kuko kubyuka. Turagufasha. Ngafata, ngabishikisha. Nibura umuntu w'umugabo, nga suka mu. Ndakwangaje se ngo haya kazi. Ngakoro shigisha. Shigisha ku izina ry'Imana. Shigisha, shigisha ni impamo y'Imana. Shigisha, shigisha, shigisha. Sibyo shigisha, shigisha uko ari ushaka. Igihe ni kinage nzamera mfite yahura nzapfa ubwo nzamera ndindagire kandi abisi wanyu muzishima muzidagadura. Uyu mugabo niba bamaze gukaza ubwenge nabwo bukagenda ntumbaze. Kora ibyo ushaka. Kora ibyo ushaka. Turagenda. Iki? Mbese ntabwo gabirinduye. Ukubonaga amazi gari umuntu ugashizehe. Ariko uyu mugore ra iki si ikigeragezo mwo kagira Imana. Iki si ikigeragezo. Ntabwo yamenye. Suka amase. Byose sitaragahinda ubaga urukuntera. Cashirwamo. Banza umaze gusaza n'ubwenge bukagenda. Umusaza ni reka nkubwire. Kuzina ryo utagira ngo nzanatuma wahukana. Nje nzemera nkubyagize aha ngaha nkwihambira. Ibintu byose nta kintu n'iki ngiki na kimwe wakora ugize ute ufite ibako. Ibintu byose ni ukubikora umeze nki Bo, none si. Then isukari rero munashiremo bishana. Hayi. Yashize gihe ki ariko murayirigataka. Yasize ejo babashitsi baje. Abashitsi. Nguhe gasopu rero yanjye. Ndakwinginze mana niba unkunda niba uzi ko n'umugabo wawe sinzongere kumva ngo hari bene wanyu baje muri urugo hari ikintu cya hano wabatakaje. Nose mama waje kumbwira ngo aransuye nkavuga ngo rindagira. Nuko wanyu yarazanye iki? Kuza bakanuye nk'indagara nta nakantu baza. Si murabazaga hano nta soni bafite. Navuye mu misango ku misiyoni ngo navuze ngo ntabwo nataha naje kubasuhuza. Agasuzwe n'iminsi bari kuza hano susida kuza gukonsoma ni iki kibaga bazanye. Ubwo yashize yose si burundu. Mana koko mana ngandebe ibi byose ni uguhombya umuntu. Biraro bone nayizanye nziko izamara hano amezi abiri. None ubwo kaze nsimbuke rero ndebe akandi gakeya. Ngo sigara ntetse gikoroke ukibesha nkasanga cyafashe hasi cyangwa kitageze gukinde. Ntabwo swabiranya kuzana agakombe kuko agize umuntu kubona ngo gati ibintu zimyuka. Gogo iki? Agize uko siba reka kura ntunara. Kanze mukendebe into zako gasukari. Usubu bafunguye rako. Wazana zikajya kukazana ukaba urura. Kaja ye. Kuyizana. Kabirika ngasi itora. Ndaja kuyizane. Ngomba singuje. Genda nyine. Bo ndaje. Ndaje. Katurebe. Kabirira mu nzu. Ariko rero umbase kanze gato uretse ndaje. Ugiye he se? Ndaje yewe. Asagiye. Ego. Avuga ngo barashatse ninjye washatse. Ay bishyiraho yabijugunye se rero ko. Ahantu haba hiriwe harangaye wagira ngo ni urusengero. Kuko Agnes, ahantu uba warangaje umeze Halo? Halo? Ni Kagabo. Ngwiki? Ese bishoboka bite? Ubwo niyo kwande konzi ko iyo nateye izo nateye ari nyinshi. Kwa wa musaza. Akusubwo ntimubeshya. Ni gute no se wanteza ingarugu? Oya. Ngo yabyaye iki? Akuyo intama. Agatora mama. Ibyo bintu uko numva bitumvikana. Reka nze mpagere nishirire impaka. Sawa. Bigenze bitese kandi. Suko nakiriye. Nkurya se habaye iki? Suko ibaze ni izina ry'Imana. Nateye nk'intanga none ngo yabyaye intanga, yabyaye intama. Kaga kuko wabaye umunyamanyanga pe. Wari wabibona hehe se inka yabyaye intama? Ahubwo barashaka kunteza ingaru kugira ngo bumve ko bangira umunyamanyanga ahubwo ari. Nkuzi nge hari nge nta kibazo ufite. Intanga ndazizeye, intanga zanjye ndazizeye. Sinumvishe se nyine ngo uri umutezi w'intanga. Cyane. Hanyuma kandi intanga zanjye ndazizeye. Kuko izo ngizo uwo musaza naziguze muri ntuza muri papeteri. Ndazijyana. Avuga nti waziguze he? Muri papeteri. Muri papeteri se bacuruza intanga. Nako muri ntuza muri Kekayori. Urumva none ariko reka nkubaze Kaga. Muri Kekayori kereka niba ari irange waguze ukajya kuri teriyo. Ariko ni Kekayori ra. Kekayori ni Kekayori. Ni muri Nida. Ndabyibutse. No wibaze none. Ariko reka warandebye ubona nyesi ndinjiji iyo kuragirwa bene ako kagenda. Nose uraragirwa. Iyo byose uvuze ntaho bihuriye n'umuveterineri w'amatungo cyangwa se umutezi w'intanga. Ariko uzajya umenya ko ndi umuveterineri wigenga. Ntago ndi umuveterineri wa leta cyangwa umuveterineri wabigize ngende umuveterineri wigenga. None se ubwo ibyo byose none ngo yabyaye intanga ku izina ry'Imana. Ndahira ko katagiye kukubaho. Ubu uragiye gutuburira abantu. Mwamutse mwa. Komera gererwa. Kagabo we. Amakuru ni meza. Muraho. Amakuru mukomeye. Yewe. Ariko mwa inzu yawe. Ariko ubu wasuzuguritse koko wagayitse. Usuzugurika se cyo ntabona neza. Ni ibiki Kagabo? Ubu noneho ndahari. Ufitanye ikihe kibazo? Ariko nimureke mbabwire umugabo ubundi ubu ngubu ni gake. Wa mugabo winjira mu nzu nyiri urugo ahari. Inzu yawe sinigiyemo. Mbese yarasanzwe yinjira ndahari. Kwiyamye. Urabona ni ngiye umuzanye. Cyo ntabona niki se. Mfasha. Niza mitiro. Nakomeza gufasha nkuko yagufasha. Ariko se mufashe umugabo aguciyeho utamureba. Ni mwaramutse paka ndani. Mwaramutse paka ndani muno mu cyumba. Nurumba sindi gushaka metero wantiza ku metero. Ese watira we watira uyoboka mu. Nifite ibibazo wari. Hasi wenda ngo nyirebe. Nturako kugenda. Nturako cyaboneza. Urabona ko hasi. Nimba ari metero ushaka genda umumpere metero. Iki kintu kimazaga ikira aho wowe nyirabyo. Iki kintu se kimaze iki ntabwo kipuha iyo si process. Aya ntabwo si bya bintu bipima ubushuhe. Ndebera ngo ndi gupima kangahe. Kereka ari nk'umuriro byibura nkakwereka ubwo bushyuhe. Noneho ku buryo nakwereka ubwo bushyuhe. Ubu Kereka harimo umuriro. Hariya ntiyari prise se comeka. Kandi wasuye kuzafungwa. Urareba umuntu nawe w'umurwayi. Urashaka metero ye. Ushaka metero. Niza metero. Ndayikeneye byihutirwa. Ni yiki nyine? Metero. Hari akantu ngiye gupima iwanje wa muhungu. Hari idirisha bankingiye ukuntu nabipimye. Nsanze atarikorera. Umenye ko nyuma ya saa sita. Ubwo rero iryo dirisha. Cyakora mana. Kaga nabuze umuntu muzima. Umugabura. Umva nkubwire mwana. Nimba ushaka kuzajya umenyera urugo rwanjye. Uzajya umenyera ubuzima bw'inshuti. Nese icyo cyumba kubona ninjye muri kiriya cyumba hari ibintu wari ubonye. Icyumba wari ucijemo nkande kuko ubonye ucijemo nkaho ukimenyere. Ariko byose no bitera kaga. Ni kwa kuntu utagira inshuti y'umumaro. Abantu bose usanga ari fake. Uyu muntu kwinjirana agukatira mu cyumba mbese ubu uzajya umenya bazanye iki. Ariko reka nkubaze. Ubu ntabwo murimo kumpinaga agakiza namwe mwinkina cyangwa mungaraguza agati ubu nta kintu muziranyeho. Anagura ako katsi kakugiye kugahanga. Babarira uko kaba kari kose. Sinzi nimba wari isome hari akantu kari mu meza. Ubundi uyu mugabo ni gati. Metero urayikoresha igihe. Ndi kugusaba kilometero. Ubu rero umuntu umeze icyo ukamuha ibikoresho byawe. Kandi kaga uzicuza ejo n'ejo n'ubundi natabizana. Arewe reba iyo metwe. Ndi mada hajya sipimaga neza. Ipima neza nyine nose njya nkoresha ibipfu. Mva mbese. Kuburyo imibare ziba umunwa ni metero 20. Umunwa wanje ngendo umunwa wanje niwo mununi. Oya urakoze. Ubwo ndahita nyikugarurira. Hari akantu ndi kujya ngo mpime kandi urakoze mu mwanya wa nyuma ya saa sita ndasubira mu kazi. Nyuma ya saa sita ndasubira mu kazi. Mva mbese ariko ko narangeze ku kabari mwasi nkubona. Urukuje yajya kunywera. Kandi reka nkubwire. Umva nkubwire. Nagiye rwose. Nagiye mwa. Ndakunyunda wa muntu. Ariko kaga ikamubwira ubishuko ufite nizi. Ntajya kumbwira ngo nta mugore mugenzi wawe ngira aho kugira ngo ngire umugore usuzugura umvogerera urwo nkuko bazarorera. Ubu mugabo wo kwinjirana gutya uriya muntu wamenya wunzwe. Nitonde ceceka. Nifite ibibazo by'ingaru yanjye biriya byo ndatse turabisubiramo nijoro. Ubwo se usubiye guteza izindi. Ariko hubwo nene iteye impanga ebyiri. Uzirebera hese? Uzirebera hano muri 40. Ubundi ushaka hano muri 20. Ubuteyemo. Ubuteyemo. None waza hano mu 10 ubu ushaka ikimasa. Muri 30 se? Muri 40 nawe muri 30 se 30 ntago harenza yaba ari intuza se. 30 yaba ari ingurube. 40 ni mu kuvuze se ngo wageje hasi aho ngaho muri 40 ngo yiteye impanga. Ariko koko pe ubaye umunyamanyanga wa karitiye. 50 ni ingurube kuko 50 buriye yo neteye ingurube. Neza neza iragenda ikabwagura ibibwana. Ugafata inka ukayitera intanga z'ingurube. Ntuzi ubwo ariko nje bira bintu ntabwo mbyumvikanaho kuko ubuse zabareze shinwa se. Intanga zanjye koko zaba zanjye. Cyokora reka nkubwire ufite icyo uzazira. Uzazira ubwonko bwawe. Ko intanga zanjye nzizera. Iriya nka koko. Mbese wumva umuntu wakumva ukajya imbere ngo umuntu atera inka intanga zanjye ndazizera. Nizawe se ubikaho ngo ukazitera amatungo. Nanjye ndakwiya. Urumva utafatanya n'ibibazo. Uzajya ubaga wifashe. Reka ngende njye kwipima ndebe kuko nimba izo ntanga ari zanjye. Kuko hari igihe wasanga naraziteze n'andi ugasanga barimo kunteza ingaruka kandi atari ikibazo cyanjye. Ibyo nabyo ubimenye kuko abantu b'ubu ngubu barahinduka. Hasore ubaye nk'agafuka uzajya utwara utuntu mu ntoki ubeshya beshya ngo uri umuvuzi nta n'icyo uvura. Ariko ubundi ubwo veterineri wihaye wabwigiye. Nakubwiye ngo ndi veterineri dans tous les métiers dans la brousse. Faransa surakize wanyamara. Yibwiwe n'iki se? Cyakora reka nkubwire icyo ushigaje ni ugupfa cyangwa bakagufunga. Shaka umugabo w'ikirura nk'ubu ngewe ntazandira mu nzu. Wifuza tonde fata izo nimero ngo avuze 3 96 avuze 96 none waje kwa 96 waje kwandikisha amapfuruka kakanya se bafunguye ishuri nituramwandikisha reba rukundo igitega batanga njya kwigura agasukari nabo nebe ikoti ryanje riri ku musego. Yakwishakira agasukari. Niraba sivuwangana n'ifubitse. Urirebe.